ariko na M23 niba hari ingabo yapfushije urumva urabona abuze nkuri ya Colonel Castro nyuma yuko imirwano ngiye gutangira ushobora kuvuga uti haraba bakiriho kandi bafite bari bafite umusanzu ukomeye mu ngabo urumva so nkeka ko rero ntabwo wavuga ngo iyo ARF bihari ni ibintu byayimeze nabi kurutwa imeze uyu munsi ariko nibyo rakubiye ngo nta gihombo kitagira inyungu ubwo nyine ARF yaragiye M23 turana ahantu hayo ifata nahandi uburyo simbona wahombeye muri byo kugera kwa ARF ni leta ndaza gukora kama vetu rasare mu byabina kugiragaruguru ya ARF yaraje basura inyuma batubito kandi basunywa bizerana bituma batwitwa ibyihebe babikuye iyo jambo terrorisme mu yandi magambo ya leta yaguye mu kimwaro kuba abantu barasubira inyuma n'itere imbere mu byo basaba mu byo yasabaga ariko na M23 izo iryo bakoyagarukanye byatumye kubita itababariye urumva hari igihe uhura n'ibyago noneho ya mbuto y'umuruho ugasoroma imbuto y'umugisha bo ntabwo biri mu byo M23 yisabiye ariko yagonganye nabyo bibyarira iki kurwana nayo matsinda y'abazungu abirabura ameze bate bose ntekereza ko nubwo atari kose M23 yasabye ariko muri Palmaresi yayo yongiyemo no kurwana nabo bantu basanzwe batinywa n'ahandi yikabatsinda ngo rero Tshisekedi ntabwo byamuhiriye ku rwego rwo gukomanyiriza urwara cyangwa se kugira ngo birushyireho majwi mpuzamahanga ahubwo byahiriye icyanzu shortcut abashaka gukoperatinga nayo banyuramo babyitwaje bakagera ku nyungu zabo bwite ariko zitari inyungu za Congo zitari inyungu za South Africa zijya ngo z'abantu en personne ariko bihishe muri uwo mutaka itari menace ariko nkavuga ku kijyanye na influence ntabwo ijambo ry'umukadinari nkongo n'ukuntu yavuga bikumvikana muri kiziya gatolika n'umubare w'abantu afite n'iki byose niba nayo bara diocese ya Kinshasa umujyi utuwe n'abantu barenga miliyoni 20 asizwe bagatolika bangana iki ntago wabifata nkaho ari ikintu cyoroshye iyo ubona kiriziya gatolika ku ijambo yagira iryo ryose dadi nabonye televiziyo nziza kwa ndo de diemano wayitugurira n'abana barabimenye ko agira ibikoresho byiza by'imvaburayi kwa ndo de diemano wahasanga ibikoresho bya elektronike by'imvaburayi hari water dispenser gas cooker amaradiyo televiziyo ibikoresho bishyushya amazi bituruka ku mugabane w'iburayi wahasanga nanone frigo amagaze y'ubwoko bwose kandi uguze gaze bayikugereza mu rugo ni naho wasanga Canal Plus na Canal Box bafure ku bakeneye umuziki imashini mesa rice cooker blender microonde n'ibindi iduka donde diemanu warisanga mu mujyi wa Rubavu rwagati ahateganye n'isoko rya Gisenyi ku igorofa rya Unity House waduhamagara kuri telefone igendanwa 0787076368 gana iduka donde diemanu urasanga ibikoresho kandi ku giciro cyiza zere ko mumeze neza mwese nshuti bakunzi ba Bwiza TV mu bice bitandukanye muherereyemo tubahaye ikaze mu kiganiro uruvugiro special ku itariki ya 31 mu kwezi kwa gatatu 2024 ikiganiro gisoza ibindi byose muzabona kuri Bwiza TV muri 2024 mu kwezi kwa gatatu ubwo no kuvanga mu kiganiro cyo kumwisho wo kwezi sure uko kwezi kwa gatatu kwari ukwezi kwari kurimo amakuru menshi ariko ku kwezi kwa gatatu ndashaka ko tugutwarirana nino myaka igiye gushira mu kiganiro uruvugiro special cy'uyu munsi Marishara kadufasha gutera metero mu mijugujugu yatewe M23 ibwe kayikwepa indika ikayihamya mu cyico ariko ikaba batari bahahamya mu cyico ntibarahamya ariko turagerageza guhana hana ibitekerezo turebe M23 yatangiye ibikorwa byayo bindi bishya muri kwa 11 mu 2021 twasa nk'abasubiza amaso inyuma rero tukibukiranya ibintu byagiye bibaho ariko bidasanzwe ku buryo hari nk'ahantu yageraga bakavuga ati noneho irahiye hano murahiye birarangiye kabaye ariko nubwo bwose umuntu yabivuga umwe akavuga ati afashe inguni ukabona ko uyu mutwe w'inyeshyamba udakunda ubundi kwitwa inyeshyamba niba bazabita guverinoma simbizi babyanga kubiburiye ngo bitwa ngo umutwe
kwa politike gisirikare wagisirikare eh umutwe w'igisirikare cyane ari muri revolutionnaire ne n'esaba revolutionnaire bakora mu miji bavandi mu bye mwemera muri nyeshyamba pe muri nyeshyamba mwabyanga mwabyemera namwe mu gakomo ntare za Sarambwe rose Sarambwe ni karitsi ya goma Sarambwe ni ishyamba rya mayine sure hakaba ubwo rero nyine babaye wenda baharanira kuva mu ishyamba ntabwo ari wenda niko bimeze umutwaza kuva mu ishyamba kandi unafite impamvu nziza zumvikana bari mu ishyamba kubwa impamvu yumvikana hari zumvikana hari zitumvikana izo ngizo ni wori buzimbira zitumvikana eh ndazikubwira cyangwa zivuga impamvu zitumvikana nuko ari nk'igihe bavuga ngo baharanira ngo kufata imisozi ngo we do not fight for conquering ngo territories none se ngavuye Sarambwe ngavuye Bunagana mujya Kiwanja ako ni agace muva Kiwanja mujya wenda handi hantu ako ni agace none se ko mutagumye muri Sarambwe ko bahabasubije mukanga ngo mujye mbese byinyo mukanga hagara ahantu ha guturwa yego nyine mu gukonkaringa za territories no gushakamo naho gutura haturwa ibyo ngibyo kwari kubeshya rero kwari kubeshya ubu bageze za ntuze bageze ngo zagara noru bagiye kujya muri rubero bagiye kugera he hose kiriya kintu mwaratubeshye kandi mugiye gutwara kibagiwe kariya kantu ntabwo twakibagiwe ariko rano ubu ngubu yuvuganye na bamwe cyane cyane nk'uko ruhande rw'igisirikare ntabwo babemera gukonkaringa du territories ariko kuri bananga nanga ati Kinshasa ngaho urumva se rero no hatarimo atarimo controversial kandi iyo ngiyo akaze ntabwo dushaka twe turwanira impamvu yacu undi natwe turagwe turarwanira kugira Kinshasa Wamujugujugu warabafashe. Wamujugujugu warabafashe wo kuba nyine M23 muri siyasa yabo. Hari ukuntu bajya bagira ngo ntabwo bajya ngo turabana. Nimugwanira gukonkaringa ahantu kandi aho mwari mwaravuye muri withdraw mwahagarutse. Murongiye murahakonkaringa. Ahubwo ntacyo batakoze kitari gukonkaringa. Na nacyo ari. Ejo bundi ko hari bera ari giye nabonye ka kantu kananga ari kuvuga ngo no force ari bere ngo nibari shasha. Ncake kubawe reka nambara urukweto rwe uburi kanyuka reka mbe nigize kanyuka by'akanya gato mu kuvuga ngo ntibashaka gukonkaringa uduce harimo meaning yo kuvuga ngo ntage cyari cyo cyari ikingenzi mwe mudukururira kubikora ariko ubundi ntage ari byo twakabaye dukora sibyo tugamije noneho bazagende bashaka ahantu ari nk'ikibaya bajya bakora myitozo ari parakomando ya komando bageze kuri video bereke leta yuko nubwo badashaka kufata uduce aho kuba bishatse badufata nk'uko zimyabuje noneho ntibajya bafata uduce ariko berekane ko ubwo bushoza bufite arasubiye ntibamubwiye iyo bakoresheje inama Kiwanja akabona abantu rwose mu gihugu kibe harimo indi leta bafite umutwe wa gisirikare uri well organized kurenza uwawe igisirikare cy'igihugu cyawe ubundi bura nta kintu kiseke dababonamo nibyo nakubwiraga nyine mu bintu M23 navuga yuko nanone byayikomye urumva ni ukuvuga yuko idashaka ibyo byose kandi wari wa muri filozofi yayo ukabona yigize nk'igihugu mu kindi ni igihugu mu kindi ngane ni igihugu mu kindi kaburiya muri filozofi za M23 ikintu ibura gusa ni ibendera ikabura n'ifaranga ryayo n'ikirangantego buriya se wayigira inama yo kubikoresha cyangwa gukomeza gukoresha ibya leta nicyo gikoma leta kurenza yenzi n'umuntu ahubwo ushaka isoko uriya ni ahantu udashakira amasoko abantu ba designers graphic designers baba bashaka isoko ryo gukora ibirango bya leta yari abajya abantu makubera ko nkora mu bintu bya social media bati bazatangira icyifuzo tukabakorera idarapo tukabahindura n'indirimbo ariko se M23 igira amabusora ko zira ndirimbo zikunda guhimbana za mabuso urya se ndavuga za gereza za munsese ngo nayo hose ariko nizere ko utari guhera kuri ya yindi yo mu Rwanda Zindi zose se zimbwa nazo na za mabuso. Nyinshi mabuso ni bahima indirimbo z'intuzi n'ibirango. Ntabwo baboroshye. Nje ndahera hoza. Nuko rero ndaje tubivuge imijugujugu yose batewe turaje tuyivuge. Iriya leta itemera ko ari leta. Iriya leta itemera ko ari leta. Iteye imijugujugu ikayisimbuka. Ako nako ntabwo ari sawa.
yonabyemera wabyemera ubaze this is the republic of bunagana itarakati mbibi itarakati mbibi ntago byakumvikana ejo bundi ari bakubaza bati leta yawe ihera hikagarukira ejo bundi ari umuntu wanyihereranye harimo abantu batoroshye ibaze gufata umuntu kamari shaka ukaje kumutera igipindi na siyasa ati buri waruzi nibindi ati mu 23 muri plan zayo ati buri izafata capital igire bunagana ati ntimugire ngo nagoma buryo arikire ireba ati ariko kwitegeka bazitegeka ndamureba ndavuga ndiko ndushaka kuntera serumu ucishije mu kirenge kandi ubundi yagombye guhera ku kuboko imanuka bigaya ku kirenge zamuka kandi birashoboka warushatse kumubwira iki utashaka kubyemera umva gashaka kubikwemeza umva ntibiri buvemo yarameze nk'ushaka kwigisha dogiteri kugwa itabi amara wabona wabona bishoboka ko ariko ariyo mupango kuba mu Ventura yagira gace itegeka kigenga without having goma in control ngo ngambwira igihe yazubakira ibuga by'indege ikubakira ibiki n'ibiki goma siri mwe kita itinya gufata ariko bajye bageraga mu Ventura ntiyafataga goma mu minsi ibiri yabishatse si ugusimbuka rimwe twigendera mu kigo ingarura ibintu bya goma nta kuntu ibintu bya goma tuzabigaruka ubuta nta kuntu twareba se wewe mbere kujya mu kiganiro bwite tutabwiye se abantu gukora gahunda zibareba babwire narababwiye ngo twebwe inshingano zacu no kubaha makuru Nibyo inshingano zanyu ni gukora subscribe gukora like gutanga comment kubazifite cyagiye warabasubije baranyurwa urya muri comment zagarutse baranyuzwe baranyuzwe ntago banuze baranyuzwe rwose nta muntu wongeye kuvuga ngo Marshall ntago nabonye mu umwe ariko nawe ntiyatanze factory yo mpamvu nabyihoreye ntago navuze ngo nabyo nirwa nkubaza baranyuzwe abantu rero ubwo mwanyuzwe uyu munsi nabwo niyongera akazana ibyo mutari bunyurwe muzongere mu mubazi azaza abasubize uyu munsi kandi ndazana byinshi bitabanyura ahisho mu byitegure aha nuko rero mukore comment hanyuma mushireho na like hanyuma iyo nimero ni muyibona nayo iri gucaracara hasi babwiye byo gutera inkunga bwiza TV mukabona hari cyo mufite mu mufuka mwagenera bwiza TV mubikore nkuko imitima yanyu ibategeka uhagaza abantu ko bari kuri Pascal uhagaza aho ngaho uwande ku Pascal ndare twisimbukiremo fitere ndirimo ni bukuri rimbe utandirimbe bitamwumvagara ryo dotutro faso abantu batubona muri tubaha ibiganiro sure nakajambo kamwe ntanabwo arabivuga bajye bamenya ko ibiganiro bihenda birahe na ukurikirana ibiganiro rimwe n'abakomeye marishare ngo yarengereye uko ni ngo ntiyarengereye hari n'umuntu abantu bo muri Amerika benshi bajyambwa ngabana bacu ngo sege bavuga ubwo se ngo banyamarishare muri screen ngo dadi ngo turacyakoze tide ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa ngo ubonye Shadrake cyangwa ubonye Bwiza ibi birango iki kirango iki ndiki umwana uri Kentucky muri Amerika arakizi uri Sydney uri Canberra muri Australia arakizi apfa kuba yumva ikinyarwanda ariko abantu babona ikiganiro kibagezeho rwose burya kiba cyanyuze muri icyo bita production ikiganiro kirahenda ntabwo hari babyiri ikintu kirahenda network ikintu kirahenda mu gutegura ikiganiro nk'iki kimara isaha ikintu ibintu birahenda nakantu gaturagira ngo kirahenda wababwira wababwira nka megawatt z'umuriro zigenda aribwo ni megawatt ama units z'umuriro zigenda kuri ikiganiro kuri bitaraba biri muri no studio Shadra abantu badukurikiye we are not begging icyo cyo cyose sure turabwira ukuri guhara production y'ikiganiro yahenda nugira ikintu ugira ufashe ikiganiro sure na radio Maria zisaba inkunga urumva ni ngombwa ntago nabo yego kuko igisubizo utanze ni ingenzi hari abantu bandika ngo mwirwa musabiriza urese ko uri kubireba ubundi ubirebere iki ko pastor asaba amaturus cyangwa padre harurushakirize yagukira so mugani ntago dusabiriza ko ntako twifite ko tutifite ariko tugomba kubwira abantu uko ibyo bintu bihenda uramutse ushoboye wagira icyo utanga kugira ngo amaganiro ibiganiro nk'ubu studio urabona ukuntu isigaye imeze kandi n'ofisi kwa ntubabigizemo uruhare ubusa utabona improvement ninde ninde se ibi rero bituma abantu amajwi bagera hameze neza byamenye bitabona gatanu kuri gatanu ufite uko yifite rage kinatanga ngayo ngo ngayo ngoko hanyuma ibyo ni mu indirimbo mujye murorere yihorere wakamaye wangwara ryo umwami Yesu umubiri we nigihaza bose amaraso ye nikimaranyo z'ibintu uri gukora abantu mwihaye ro kujya mu z'ibintu uri gukora munwa ibintu bitemewe bakabwira ngo tunwe rese mukadanga mu byamaraso ya Yesu nta kunwa rese ave no kugotomera
none se Pasika nziza kuri abantu bose badukurikiye wese Pasika urayemera Pasika ndayemera icyo ntemera ni ikintu kimwe nemera muzuko wa Yesu ariko ibyo kwihebyo byo kumwica abantu bagaserebura ariko Pasika niyo kiliziya gatolika yagezeho birayicanga ibintu byo gusetinga itariki Pasika ubanza nta tariki igirayo bacungira ku cyumweru ariko ya wa gatanu mutagatifu baserebura ari uwo munsi biciyeho umwana w'Imana ntiduteze kuzawumvikana nta nuza binshyiramo ngo byemere ariko ariko muzuko umva kandi nese ntabwo ujya mu cyunamo oya amerego rukuru rwo rugiye icyunamo wakijyamo ushobora kujya kwibuka umuntu wawe wapfuye namwibuka urumva ariko mu kumwibuka ntabwo nabiserebura icyo gihe mu muri mu wabaro nonese ndeva we ntubonye ko arafite umusaraba nabo baba bari mu mubabaro aho ndebera si baba bari mu mubabaro ndebera nka neva buriya rero nibajya kugira kumutwara mu rukiko mwejo azavuga na bazabihakana yari twaje twa imisaraba n'imisaraba kuri uwo muhanda n'umugore we yari awufite biriya ni ubukoroni batuzanyemo twagombye abantu bagombye kubabazwa n'urwo rupfu bagaceceka bagatuza hari n'abatarya inyama abo tuba turi kumwe bakando ariko kujya kwishima uwo mwana wapfuye ya Yesu bwagize gute biriya bintu bishobora gutuma umuntu agira umutima mubi akavuga ati akajya yishima hejuru bagize ibyago mu yandi magambo yari kwishima hejuru ya Mariya uko niko byumva ariko kuzuka byo ngiye kwirinda gutangaza uko mbitekereza nge ariko nari natangiye wirinze kubitangaza ahita agaragara habogamiye oya nari natangiye nawe meze nkanjye uka ko navuze iby'ukuntu none itariki y'abacanze banze kuyishyiraho nge byose burya ntago mbyemera wapi iba yarapfuye narudahigwa yarapfuye udahigwa na Yesu none se bose ntago bari abantu twese twavuga tuti bari badufitiye umumaro icyo abantu bazungu batuzaniye batuba bari gukoresheje aba bazungu ntago turabanura uruhu nuko bari bazi kwandika yego ibyo ababo bakoze barabyanditse ibyo bacu bakoze ntibyakwandikwa bituma bacu bibagirana ibyacu bitwa kirazira ibyo ababo biragira icyo ni kimwe gusa tukiri kuri Yesu uribaza ni mpamvu cy'umuntu yaje ntihagire politike rimwe kwisize mushyira mu ishyaka ryazo ngo bavuga ati urumva kandi amashyaka yarariho yarariho ariko evangeli ye n'ubutumwa bwe bugakomeza bukogezwa kandi butaryoheye amatwi ibihugu bikamwemera amaguverinoma akamwemera igisubizo wagihaye abantu igisubizo nabahane kimwe waba wemera Yesu waba utamwemera Yesu ni danje Yesu ni hatari ntazagira umuntu ukinisha umuntu wamamazwa n'ababishaka n'abatabishaka bagakomeza kwihambira no kugenda bakubitara imijugujugu nawe ariko akabaho izina rye rigakomera rikavugwa uvuze ngo Yesu ni danje Yesu ntabwo yoroshye burya uzahakana ibindi ariko uyu muntu wangakaba igihangange nawe none se ko wabyinjiyemo ukabusubira inyuma none se iyo tuza kwandika ibintu bya Rudahigwa neza bwo cyangwa ibya Ruganzu neza bwo urabona tutari kusanga nawe yari danje reka nkubwire tukabyandika neza tukabibungabunga neza reka nkubwire bigakomaho hari abantu babayeho bakomeye ba professors ku isi aba professors ho tukoraza abantu bibitangaza aba general ba dogore bande yandi bashobora no kugira amakipe yandika ku bitabo byabo bagashobora kugira abantu babamamaza ariko batabaye nka Yesu kubera ko batabaye shuwa yabemera nyine kuki batabemeye kubera yuko nyine hari uko babisetinze babazungu nakubwira oya ndakurahiye Yesu arakomeye wabishaka kutabishaka ariko buriya Yesu arakomeye ariko buriya uyu mugabo nuzi gutera imigeri Shadrack ndabona ndi kwitera kundi ntabwo ndi kwitera reba kandi arakomerega nawe urakomeye wese ntukomeye nta mikomerere yanjye binavuga yuko Yesu ngariwe umuntu ufite company ikoresha abantu benshi muri employees benshi ku isi ariko abyo ni ibiki abajura abiba amaturo abagira gute uzo umuntu nemera kanze nkubwira abantu nshobora kwemera uyu fact abajura ariko wabumvise nabumvise abiba amaturo kandi yandi bose bose bari muri company ya bayongwe n'abakozi ba Apotre Mutabazi n'abakozi ba Yesu urumva ba Papa Francis no nabakozi ba Yesu waretse abantu babandi marisha Fridolin Mbongo ni umukozi wa Yesu ngiye reka nkubwire umuntu uzajya wemera nda reka kwanze reka mbizane hano ana bigaragara nk'ubu mvuze ngo nemera Perezida Kagame nta muntu wagutera amabuye do you know why yakubwira ati iki gihugu bakaguhuzanira ifoto yo muri 94 kuko cyari kimeze bakanakuzanira ifoto yo muri 2024 imyaka 30 kuko bimeze bakakubwira bati ibizi ni ibimenyetso bigaragara fact byemere ukabyemera bakakubwira bati ngaho twerekeye Yesu
yakoze iki ushingiraho uvuga uti aha ndavivuye nawe ndamwemera ararenze reka tugende rero ku izina rya Yesu infrastructure ziri ku isi zitandukanye ufashe buri ahari kiriziya cyose n'ishuri rya kiriziya n'ivuriro rya kiriziya urumva n'igiti cyatewe na kiriziya cyabice amapera cyabicyavuka sibyo ukagenda ukabikura mwisi wizaho to Jesus in this world yisi no guhanagurika hanagurika wose ushaze kuvuga iki ndakubwira ngo kubwi izina rya Yesu niyo mpamvu iriya katedrali y'abarotodoksiri kubwi izina rya Yesu niyo mpamvu ya katedrali y'ikabgayiriho n'amashuri y'ishamikiyo n'amavuriro y'ishamikiyo izo ntago ari fact ariko se ko wagira ngo hari waketse yuko ngende kurwana n'amateka ntabwo urwana n'amateka nkuko nawe niwe yazanye ngende n'amateka yemera ariho uzanye ibyo twabona fact mu Rwanda ngende nguzanye ibya fact za Yesu mu isi yose none ufata isi yose n'ese ngo ndi fact ya kabiri ufasha abantu bari bibihararumbo urumva babivuyemo kubera ko babwiwe ngo Yesu bakamu bakangisha bagahita bavamo bati Yesu azakubamba nugera mwiza urumva sha babari benshi abavuye mu ngeso zo kwicuruza abari abajura bakabireka bagiye kwibatura Yesu amatura Yesu ni benshi uzonemera kuri uyo ngingo nemera Imana okay so Imana yuko nabwo uyo ngiye kwiyemera hanyuma utundi tuntu nzaramo bamwe mu bakristo badashobora kubyumvikanaho nanjye na Yesu ariko nawe si mvuga ngo ndamuhakana nawe yabayeho yari n'umuntu ukomeye ariko ntago mbyumvikanaho bimwe na bimwe n'abakristo kuba yarabaye hari ibintu bakabya nabo hari ibyo mba ntumvikana hari ibyo bakabya ntago mbihakana reka twigire mu kiganiro hanyuma rero nashatse kutuvugana nawe ringoma uyu munsi none ndemera uri ngoma ngari mu kiriziya koko none se birakubabaje yagiye muri pasika urese waretse agasenge reka nzende ukuntu atembereza ariko hano birashyushye ko ntamureba se ya gufotoreye n'eso yo mubone kandi ari gufotora ndaza kukaguhugashyira abantu eh afande koneri uri ngoma rwose barimo gusirimba nabo eh wabwirwa n'ikirusege uri baruruhese kandi ruruzuye reka nkwere cy'ukuntu bigenze umvisha abantu ibyo uri kumva oya bizane kuko bina bintu bino shiraho kana bino bintu biraryoshye kuko na ngoma yagiye muri rwose ese waritse agasengo ntabwo mu bushishi n'aserereza rwose Kose na honga chumika. Ahuri kushira saho muriro. Okay. Usaza no gusahurwa sha. Ihanga. Dore. Aho niwe biri ngoma ri. Eh? Tura yashimira yo maraso. Eh. Namakora sio ikinyarwanda. Ibintu byo cisekedi ya avuga ko atere. Nibyo bari bupfi. Abafashe. Hari ko hari mama dara pameze nka send DVD. Kandi byo usanye. Hano mu rusenge. Eh dara fade ngoma dara nguyu. Nguyu. Eh arimo. Eh. Ako kanu kame none nkabaye. Eh abake Kari wenyine se kuna escort yajyanye. Do, dore nguyu. Eh ndi kumureba. Ah. Ya nango muri peace, nawe na peace bose, beshi. Babanya politique. Ako wiri ngoma no wande. Ako mu 23 hano hano ka bisira ko irabikosoye. Bari mu rucuro. Ibi none no gihugu yarakifashe nyama. None ibintu bihindutse kundi cyane. Sabo bantu bamubwira ngo bari mu ntambara. Abo baturage bona bameze nk'abari mu ntambara. Bari mu ntambara ariko bararenzwe n'intare za Salamu ibabwiye ikize. Ora sengana kwa. Ese ubwo hano hayiruka kumvikana isaso? Reka reka barayibagiwe. Abantu ntabwo bayiruka kumva amasaso. Kugi aba bantu kugira ngo Tshisekedi yongere kubashobora. Byagora na byamutwara igihe kirekire cyane. Tshisekedi ubu bazana kazana na FDL aho ngaho iri kurasa bya hato na hato. Ntabwo hano Tshisekedi ntabwo yapfa kubashobora. Badayiruka kumva isaso kagarura abantu bavuze isaso. Ntabwo byakunda. Ntabwo byapfa kwemera pe. Namara wa muntu waryasoka azaze mu mbwirinzi igira icuru. Eh. Icuru ari ikindi gihugu kabisa. Eh, ngamaraso Yesu barayashimira. Barayashimira. Ibyo Tshisekedi atemera akavuga ati zinyeshyama za dutwari ubutaka zishira bikinyarwanda. Eh, ndabona wagashyize hano. Okay. So twigendere rero. Mureka twigendere tu ariko gatoreka tubaze dutange no ku update. Twayatangana. Kuri update uko byifashe uyu munsi nkuru ikomeje kugarukaho cyane ni ya Cardinal Ambongo wifashishije misa ya Pasika mu
kunegura abayobozi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'igisirikare cya FARDC ndaje mbigusobere ibyo ari kuvuga ugira icyo bivugaho ikindi yabifatiye ku gahanga kabisa ubutegetsi aravuga ati mwebwe abantu barimo baragenda mukayoberwa ikibajyana kandi rimwebwe mutuma bagenda bajya muri Muvenitura ikindi gikomeje kugarukwaho kuri iki cyumweru nuko hakomeje n'undi kugarukwa kubijyanye n'imirwano y'ejo imirwano y'ejo yabaye n'ubundi mu bice bya Nyange ndetse na amviro zaho nahoze mbona nawe uri kureba ka video ka ya BM ngibi irimo kurasa bino ngo byari biri mu duce twa Kanyabayonga se Ventura abantu bo muri side ya guverinoma barimo kwivuga ibigo ngo ko bigaruriye za Kanyabayonga Kanyabayonga se si wayisanga ngwe na ko ngo za Rwindi yes ubu ngo bakaba ari bashushubikanye ishyamba zije za Kibirizi umva sha urumva barasha barizo arewe ako si BM iri kurasa hehe irimo kurasa ve guroma mugano wantuza ibintu iyo BM kugira ngo uje kwifotora irimo kurasa na ruhayi wagombye kuba uriho rw'intambara abyo berakwereka ko arwajyaga bohereze Kabila amafoto ati twarwanye Kabila Tshisekedi Kabila ubwo nawe biri mu ariko akomeje kugarukaho cyane ngo yarahunze ngo yakoze ubutegetsi ariko abantu bo mwishyaka rye bakavuga bati iki ni ikinyoma Tshisekedi akoresha yashaka kugira uwo yikiza abanza kumubeshyera ibintu ariko Fridolin yamba ngo turamugaruka bari byo yavugurusha avuga ati niba barimo no kuva mu ruhande rumwe bajya mu ruhande rw'inyeshyamba ati hari ibintu leta irimo kubima rwose harimo n'umugati. Umugati. Abantu barimo kunywa icyayi cya mukaro. Kandi imigati imanitse. Niba bagiye gushaka n'umugati mu nyeshyamba simbizi. Nyeshyamba nizo z'umugati. So, Fridolin Ambongo yagize ati reka nze nkubwire ukuntu we yabanje kwivugira yavuze ati turabizi neza ko igihugu cyacu muri iki gihe ari igihugu kibabaye uburwayi bukomeye muri leta ya komatose niki komatose ubutabera nirwo rwego rwa mbere mu guhonyora uburenganzira bw'abaturage basanzwe kandi dutanga diskuru hano nkaho dukomeye ikigaragara nuko Kongo idafite ingabo ubwo ahereye kuri FARDC rwose atirete tuze kubeshya nanga hagisirikare dufite mu byihangane agakomeza asobanura ko uburasirazuba bw'iki gihugu rero ngo bukomeje kwigarurirwa mu gihe igihugu kidafite igisirikare cyo kurengera ubusugire bw'igihugu cyacyo inzovu ifite ibirenge by'ibumba birakomeye cyane mu gihugu cyacu uri kumva ko kandi ariko abacometsemo inzovu ni ikimenyetso cy'intuza cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo burya umutonzi w'inzovu ni kujya nyine ubona iteye ubona ikintu kimeze nk'umutonzi yajya kuri Kinshasa karite yayo so rero ngo nta ibirenge n'ibumba ibirenge n'ibumba ntabwo komera aho bikanagiye birashaye biraho bihita bivungagurika hanyuma rero Kardinali akanakomeza avuga ko ari ubutumwa ari guha abayobozi akabasaba guhagarika ibikorwa bishobora guteza kwigomeka akaba yavugaga ibingibi akomoza ku bayobozi bamwe na bamwe bahoze mu ishyaka ry'uwahoze ari perezida niwe nyine uriya twavugaga Joseph Kabila ko ubu ngubu bari kwifatanya na Muvenitura ati niko bavuga yego ntabwo tubyemeza ariko hari abagaragaye cya gihe kiwanja babakada bo mu ishyaka rero ati dushobora kubita abagambanyi bashyigikiye impamvu y'umwanzi ariko ikibazo cy'ibanze ni ukubera iki abo bantu babikoze gutya ni ukubera ko hano dukomeje gukora ibikorwa bibabaza abandi bigabanya ubumwe bw'igihugu bikumira abandi aho hano kandi yavugaga ni Kinshasa uyu ni Kardinali ukorera Kinshasa wa Repubulika y'Abanyarwanda ya Kongo Kinshasa ubu ni nk'ari nawe uyobora Kiliziya Gatolika muri Kongo yose ari na Arkidiyosezi ya Kinshasa noneho rero agakomeza avuga ko ngo abandi bazavuga ko koroshya ibibera mu burasirazuba ngo abandi bazavuga ibyo koroshya ibibera mu burasirazuba ngo ariko twebwe abanyekongo dukeneye gukanguka ndatekereza ko turangaye gato so Kiliziya Gatolika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero ndashaka ko ubanza ukagira icyo uyimbwiraho nubwo irimo iravuga ibi ngibi ngiye nyibona nka ya ntari itagifite nk'amenyo urabona Kiliziya Gatolika muri Kongo ikiri menace kuri leta ishobora kuvuga ibintu leta
nkavuga iti abwo abakatolike bavuze bikarabaye nkuko byari bimeze ku bwa Kabila ngiye ntabwo nayibara muri yo cadre icyo bise menace ahubwo nawe influence ntago bikiri byo nabyo soke ntago ari menace ariko na influence ntago mpamya ko kifite so itari menace ariko nkavuga kugiye na influence ntago ijambo ry'umukardinal nkongo no kuntu yavuga bikumvikana muri kizi ya gatolika n'umubare w'abantu afite n'iki byose niba nayo bora rekidiyosezi ya Kinshasa umujyi utuwe n'abantu barenga miliyoni 20 sinzi ngo bagatolika bangana iki ntago wabifata nkaho ari ikintu cyoroshye yubona kizi ya gatolika ku ijambo yagira iryo ryose nubwo waba uri umukimbanguiste nubwo waba uri umukatolika rwa uri umupentekoste itorero ryose waba urimo ku rwego waba uri rwego rwose nk'urwa kardinal ukagaragaza yuko ukagaragaza ko ari bitagenda cyo n'icyambere cy'akabiri ukanagaragaza ko abavuye muri side ya guverinoma aho bagiye atarabiyahuze kuko abo bantu bagiyemo leta bita abateroriste bazufate mu Ventura ushyire kuri balance uyita umuteroriste noneho numara kwita umuteroriste Cardinal Fridolin Mbongo yiye kubona ko abo bantu bayigiyemo ari abanyebyago akerekana ko ari amahitamo yabo atagize icyo atwaye ahubwo meza ahubwo akomoka ku bibi byakozwe nawe watumye bagenda uko butegetse nawe bita abaterorist kiriya kintu gifite mini ni kiri meaning muri politique cyakumvwa nabiri cyangwa batatu icyo cyambere cyo nundi wabitekereza gutaraje muri RS Freve kwa cyangwa muri 23 biramubwiye ngo namusenyeri yabivuze ariko uko ari byo ugiye na mahitemo ye uko kardinali yakoreye campaign ya 23 noneho bikanagaragaza ko nabara ba 23 wiri batuje ari nabo guhungirwaho twagiye tuvuga mu stambutse ari amategeko bashyizeho yo kugarukira cy'urupfu kuko urumva ntigishobora gukora hano mu Ventura ikontorora hari umuntu uziyumva rero ngavuga ati bafatanye ka message ninde bagato baranjyana reka nigire hariya yego ariko hari ikindi yanavuze cyuko ngo barimo guhunga yuko batabona akazi barimo kutotezwa bagahitamo kwigira hariya ndetse ngo n'umugati igihugu gitanga ngo musangirwe n'abanyagihugu batababubonera igihe bakigendera aha so Marisha reka wenda duhite tujya ku ngingo y'uyu munsi nyirizina sibyo kuko twabwiye abantu ingingo nyirizina uyu munsi tugiye kuvugaho ni ingingo ijyanye n'imijugujugu yagiye iterwa uyu mutwe w'Umuventura kuva yakwadukana imirwano muri 2021 hariya hakurya iturutse isarambwe kugeza ubu ngubu ikabikomeje kwigarura ibice bitandukanye nyamara ntacyo Tshisekedi n'abambari be cyangwa se na coalition yiwe batakoze ngo bahagarike umuvuduko w'uyu mutwe wenda kimwe cyangwa se umwe mu mijugujugu ikomeye nshaka kugira ngo uvugeho gato mbere yuko twinjira ku yindi myinshi ni umujugujugu w'ibijyanye na support wo nguwo watangiranye nabo bakituruka muri sarambwe byahise bivugwa na leta ya Congo ko M23 ifite inkunga ikomora ku Rwanda bavuga yuko ari u Rwanda rwateye Congo rwabinjiriye ndashaka kugira ngo wenda iyo uwo mujugujugu ama yari uheraho umbwire icyo utekereza cyaba cyaratumye M23 uriya mujugujugu ibasha kuresista kandi wari umujugujugu bigaragara ko wari ukomeye kuko kumva mutangiye mwumva mwari mufite koze mwumva mutari n'ubwa mbere muje mukahita mubwirwa muti mwebwe n'u Rwanda ruje ntagari M23 ubona M23 yarakoresheje irihe banga kugira ngo iresiste uriya mujugujugu muri mwome mujugujugu M23 yatewe harimo uwo ngo uvuze n'indi turayirebaho nuko hariho iyo ushobora kuvuga ko wageranya n'imitego mitindi yicanyirayo kuko kubutangira umutwe w'inyeshyamba wenda uri umutwe w'inyeshyamba urwanya Kiba cyangwa urwanya wenda Venezuela umuntu agatangira avuga ngo uwo mutwe ari kushyigikiwe na Amerika urumva muri ako karere ka Caraïbe kiba ari ikibazo ubwawo kunga bugiye kohereza kurwana n'uwo mutwe kuko urabanza wiyumvemo kujye kurwana na Amerika so hari mijugujugu hari amaturufu Tshisekedi yakoresheje ariko yagiye akorera umuti M23 ubundi kuba ubundi icyo yaragamije kwari gukuraho impamvu bwite ituma barwana bakayisimbuza ko ari intambara mpuzamahanga ihuje u Rwanda na Congo ntabwo cyari igitero gitoya si igitero giteye gukuraho impamvu warwana ubundi nicyo kintu kinakomeye yakoze ntabwo cyari cyoroshye ariko icyo ngicyo cyatumye Boniface Morale ku ngabo zirwana za M23 ndetse n'abashyigikiye Tshisekedi mu rwego mpuzamahanga abashoboye kumva iyo vanjiri biyumvamo yuko intambara irimo kurwana intambara
yenda kuba ku rwego mpuzamahanga cyo cyose yashakaga wenda byatumye muri ko ahantu M23 yahuriyeho nabyo n'ibyago ni imbaraga bafasha Tshisekedi bahurudukanye nk'abaje kurwana n'icyo bita Rwanda ukuruve M23 yari amabombe uruva saba zaradeze kurwana Rwanda muri Kongo turaza kugeraho nazo birumvikana ko rero M23 umujugujugu yahuriyemo nawo n'ubiracyarwana nawo irimo kurwana n'ingabo zikomeye zamaze kumirabungu riko zije kurwana n'izindi ngabo zikomeye muri Afrika harimo izi ngabo z'u Rwanda bituma niba yari kuraswa amabombi ijana iraswa 600 ku munsi bwikube bitewe n'iki nabo abarwana biyumvisha ko arimo kurwana nabo so ariko mu yandi magambo aho ni kimwe aho ni nka 50 ku ijana navuga indi 50 ku ijana sigaye ibyo byafashije Kinshasa ibyo byafashije byaguye nabe mu Ventru yego kuko yitiruye ingabo zizwi ko zikomeye muri Afrika nabaje kurwana baza nibitwaro nibiki byose ari concentre baje kwirundanya ibyo bibombe ariko ku yindi 50 ku ijana sigaye umusirikare wivuriye Kitona kamina he hose kuri Rokritoma umukurutu upasinze umukomanda wo muri FRDC wigeze kurwana naho n'ingabo z'u Rwanda kuko bagiye bakorana mu operation conjoint haba muri umoja wetu haba muri kini kingabo z'u Rwanda zagize zikorera hamwe n'iza Kongo mu minsi itandukanye sure in fact ni ingabo ziziranye noneho nabo genyeka yuko bashobora kuba nabo baracitse intege muri uwo mujyo turagwana n'ingabo zikomeye perezida wacu yatubwiye kariza urwanda yego kandi turaruzi twakoranye narwo twarwananye narwo bikaba bishobora kubaviramo rero aho baba abayici intege bishobora no kubishobora kubaviramo ko ubone mu Ventura ijya kurwana ahantu ko bishyizemo ka urwanda igasanga birukanze ibyo rero bikorohereze mu Ventura 50 ku ijana sigaye noneho naye amahanga navuga garugura kugira ngo bitwarire hamwe yego I think ntiyabuze natinye kuza muri Sadek avuga ati kuko nibyo cyose kadavuga tutiteranya n'u Rwanda kandi Rwanda mu yandi magambo tutanarwana n'u Rwanda ntitwarutsinda uretse no kutarutsinda baracuruzanya bamwe yego noneho Tshisekedi akaba akoresheje iyo turufu amahanga akima amatwi y'uko u Rwanda rutarimo kuko ruhora rubihakana akabihereza amatwi mu yandi magambo abataraje muri Sadek ngo bahurure muri Sadek ntiyabuze nk'abiri batatu batinye kuvuga ati none twajya muri iyanye muri biriya bintu kandi Tshisekedi atubiye gucya gutya ugasanga twiteranyije n'u Rwanda noneho rwaba rutanarimo bikaba byambuye ingufu yakoreshwa na Tshisekedi no kuyima membership nyinshi yabaza kuyizamo mu buryo bumwe rero cyangwa ubundi ibi bintu byagoye mu Ventura mu guhangana nabyo kubyo ashaka gukura impamvu yayo irwana ako be nayifasha mu gutera ubwoba ingabo barwana ingabo barwana yego leta yabizanye iyo ugerageje kuyireba uko kugeza ubu nyuma y'imyaka 3 y'imirwano uko yo yitwaye ubona yarabonye nk'ibyarayifashije cyangwa yambanze kubona yuko byayitsindishije ndavuga leta ya Kinshasa hari byo ni wini ku mpande zombi kuba kibikoresha leta byungukiyemo M23 byungukiramo ndetse ugiye kureba pourcentage irangana n'ibyo nakubwiraga kubera ko nubwo hari impamvu tuzi zituma indi mitwe yitwaje intwaro muri Kongo ibaho itari mu Ventura hari impamvu tuzi kiriya mitwe ishyirwaho n'aba notable imvukira zikomeye mu duce runaka kugira ngo bahashyire umutekano muke cyangwa barinde ibirombe byabo abadepite abasenateri n'abandi izo mpamvu zirazwi n'inyinshi ariko simbona iyo Tshisekedi ataza gucomekamo iryo jambo Rwanda aho yari gukura imbaraga zo kwigarurira imitwe y'amahema yose itaramuyobokaga so abazarendo rero bavutse kuri iyo turufu y'u Rwanda tugiye guhangana n'u Rwanda tugiye guhangana n'u Rwanda rwateye igihugu cyacu balkanization reka sinakubwira ndaza kuhagera icyo narindi kukubaza guhagera tutari tutaharenge ngo tuharenge kubera ko mu byafashe Tshisekedi iyaza kuba rwanda n'imitwe 120 ingahe cyara 30 cyari kuba ikindi kibazo cyangwa nayo Ventura yari kwigarurira ikaba arimo wa murwanya ariko iyo turufu y'u Rwanda yego kandi ari mu Ventura yamufashije kubona abandi kandi ntabwo wavuga ngo ni manipower ntoya ntabwo ari manipower ntoya bari ntabwo ari manipower ntoya yego ariko byakomeje ikibazo mu karere kubera ko ubukebebe bari abamayimayi bazanye n'abo bantu bitwa bazarendo mu yandi magambo ntihabuze n'ikintu byatumye uruhande rwa Tshisekedi rusebaho kuko buriya biragorana cyane akenshi na kenshi kubona nk'abari abantu barya abantu babotsa bagira bate bari mu ngabo ziri regiye ariko kayita kabame agasebo ntabwo bivugwa ariko bari barica bagira gute ndetse mu yandi magambo akamasa kazacinka kazivukamo we Tshisekedi nubwo yahuha kuri buja kazimye mu Ventura
yasigara rwana n'abazarendo ntago abantu bayibona ko buriya iriya ntambara izabaho haba mu kubademobiliza haba mu kubumvisha ko atari abasirikare nabo kandi aribo bari mu batsinze urugamba ndavuga igihe Movement yari yatsinzwe biramutse binagenze gutyo intambara n'ikibazo cyaguma n'uburi cyagumaho kitanoroshye kuko babahaye imbunda zitaba zitafite umubare amasasu kandi abahanga muri bo buriya aragenda gatabi kimwe akavuga ati twayitaye ku rugamba kugira ngo izabero zeriveye igihe azabageziwe bakamuhinde ubwo urumva iyo indiye niyo yizeye indi sigaye mamusubije ya kabiri niyo azahare azayikoresha niyo azasubiza leta avuze ngo gamusubize imbunda ya indiye bita azayikoresha igihe leta izaba iri bipakuruye cyane rwose mu gucalenjinga M23 niyo challenge twaduhereyeho leta yanirashe isasu mu kirenge irashe isasu yo gushyiraho abawazarendo batatojwe igisirikare batagize gute cyane ko mu myaka iri imbere uzaje ushaka kuza kurokita inyeshyamba zirwanye muri Afrika ibyihebe iki azaje ajya kureba abazarendo yaje muri Zambia yaje hose azaje agenda ati mu mpe wazarendo mu mpe urubyiruko rwitwaje intwaro icyo narindi kuvuga kuri ubwo wowe wahise ujya ku mujugujugu wa kabiri ari wo twakwita ko ari ibijyanye no kuzana izindi ngabo zidasanzwe donc M23 ishobora kuba yari yatangiye urugamba ititeguye harimo iyo wazarendo gusa wenda ntituyitinzeho harimo SADC harimo FDLR already n'ubundi yari iri ku ruhande rwa FARDC kuva na kera kose byari icira nikubite M23 ijya gutangira n'undi yari irimo ariko urumva hahise hazamo n'izi ngabo zindi zose M23 yisanga ihanganye n'igisirikare cyinshi itari yiteguye ntekereza itangira urugamba ariko mbere yuko wenda dutinda kuri iyi ngingo yuko hajemo igisirikare cyinshi nashakaga kujya umbwire iyo urebye uburyo Tshisekedi ubu ngubu noneho yitwara ubona iraturufu yatangiranye yo kuvuga ko yatewe n'u Rwanda ayifata nk'imutsindira cyangwa ayifata nk'imukubitisha kuko twabonye ko imukubitisha 50 ikamutsindira 50 ubu aracyayifite ayifata gute buri iyo umwitegereje kuri ubu o hari kintu haro niba nibuka neza muri medicine hari ubuvuzi medicine igira ubuvuzi butatu bw'ingenzi ahubwo bita medicine preventive ubuvuzi bwo kubuza indwara kibaho akabyo bita medicine curative ubuvuzi bwo kuvura indwara iriho igakira ariko hari n'ibyo bita medicine palliative palliative medicine kuyiroga kuyica no kuyisinziriza no gusinziriza indwara ariko igakomeza so uburyo rero Tshisekedi yatsinzemo no bubukurikira ntabwo uburyo bwo kuzana Rwanda muri no case ari uburyo bwari bwo gupreventa ikibazo ko kikomeza kuba Kigali si uburyo bukemura ikibazo no uburyo bwo kugipfupfaza kugira ngo manda ye yabi ya mbere yabi ya kabiri yikomereze ikibazo kiri muri ko gazakira guri mu president uzaza kandi no myaka 5 nabikomeza kuriya biragoye ariko ashobora kuyigeza akise yagishushanye si muri buri buryo no kuvuga ngo yatanze bibimuha umuti utuma yirambira ku butegetsi yitsindira amatora mu ntore de narwanye n'u Rwanda nzarutera nzagira gute Rwanda rwamukoreye umuti mu yandi magambo ariko still ntago bikemura ikibazo kiri muri Republika Demokarasi ya Kongo haba mu buryo buri rahe so yakoresheje ya medicine usoreje yakoresheje palliative urumva ariko idakemura ikibazo no kuvuga ngo ntabwo ari umwana ariko byamutsindiye bishobora kumutsindira urugamba cyangwa intambara nka Tshisekedi ariko ntibyakemura ikibazo nka LDC birakiza Tshisekedi aho gukiza LDC kubera ko hari amahanga azabyumva gutyo hari amahanga bazacuruza bajya mu makontara abumvisha ko yatewe nubwo atari umuryango mpuzamahanga azabyumvisha ngo bifate ariko hari igihugu igisigireke kizabyumva cyangwa se kitanabyumva bakanyura muri iyo umbrella bagacuruzanya ariko babyise gutyo SADC iraje ishyanga ryacu ryatewe n'irindi ubwo kandi nyamara ni turufu n'agakino Tshisekedi ifite na Cyril Ramaphosa Tanzania ibijemo ni Kikwete ariko yaje mu bwihisho bwa Tanzania ije gutabara igihugu cyatewe ariko mu by'ukuri bose bazi yuko neza kuri African Union Peace and Security Chat kuri iyo chat bapimira umutekano muri African Union bazi neza ko mu by'ukuri nta gihugu kiri mu ntambara n'ikiri iri open icyo gihe bameze gutyo bashyira ibara ritukura ariko ubu isi ibihugu birimo ntabiri open harimo Ukraine na Russia harimo Azerbaijan na Armenia urumva buriya na Korea zombi bazibara nk'abantu bashobora guturuka intambara isa yose na Israel na Palestina buriya Palestina kwa Muhammadu Ambas niba yari ukiriho niba atarasimbu ntabwo nta kibazo muri West Bank ntabwo ari Palestina yose ifite ikibazo na Israel
ni ntara ya Gaza ni Gaza Street bafitanye ikibazo biragoye kwashyirira chat ariko muri Afrika today intambara z'ibihugu bya Afrika twarazimenye Uganda na Tanzania byararwanye Ethiopia na Eritrea birarangira u Rwanda na Congo wavuga ko bigeze gukimbirana ku buryo bwari buzwi mu myaka yatambutse muri za 2023 kuzamuka gutyo ariko ntabwo Congo n'u Rwanda biri mu ntamba ni nayo mpamvu umupaka wa Rubavu ukora uwa rusize ukabukora urumva kuba rero kabuhanga idakora kuko inyeshyamba zahegaruriye ntabwo bisobanura ko u Rwanda na Congo biri mu ntambara yeruye so bivuze ngo rero Tshisekedi ntabwo byamuhiriye ku rwego rwo gukomanyiriza u Rwanda cyangwa se kugira ngo birushyire mu majwi mpuzamahanga ahubwo byahiriye icyanzu shortcut abashaka gukoperatinga nayo banyuramo babyitwaje bakagera ku nyungu zabo bwite ariko zitari inyungu za Congo zitari inyungu za South Africa zijya ahubwo z'abantu en personne ariko bihishe muri uwo mutaka so hakiriyemo abantu rero aho gukiriramo ibihugu Karono duhite tujya kuri wa mujugujugu wa kabiri ariko noneho tugende bamwe ku bandi wari umujugujugu wavugaga kuri support Tshisekedi yahise abona itari yiteguye icyo byamugejejeho support ya mbere yabunye iyo yo kwanza ntituyitindaho niko navuze kuko nayo ni FARDC ni FDLR iyo ngiyo yo mu Venezuela ndayibaza ko itangira urugamba yari bizwe FDLR iza kuba iri kumwe na FARDC oya yo yari hari n'uryo turimo kuvuga nk'ibyatunguye mu Venezuela sure aba mbere baje hariya ni aircraft aircraft iza hariya havuzwe magambo menshi bati noneho ikibazo kishobora kuba kigiye gukemuka ndetse abo ku ruhande rwa Congo baravuga bati aircraft ije kurasa M23 birangira itayirashe ndashaka kugira ngo umbwiye kuba desove kwa bakongomani bifuzaga kuraswa kwa M23 bikozwe na aircraft ariko nambwire no kukuba iriya mission yari itiranijwe donc yarahawe izina ritariyo kuko abakongomani bavugaga ngo niyo kurasa M23 kandi bo bari baje guhagarara hagati mu rwego rwo kubungabunga amahoro uyimbwireho umbwira icyo iriya mission ya aircraft ya Marie M23 ndetse n'icyo yaba yarasigiye abakongomani icyo yasigiye abakongomani n'icyo mperaho nuko nibura yashoboye gutanga gahenge kameza ageze arengarindwe nta musirikare urasana nundi mu buryo bweruye kandi M23 igasubira inyuma kandi gusubiza umunyeshyamba si ikintu cyoroshye M23 igasubira inyuma itarasinye ku masezerano ya Rwanda ngiyashyireho umukono ariko wibuke neza yuko nta gihombo kitagira inyungu no kuba hari understand mu memorandum of understanding cyangwa se amasezerano M23 yagisinyana n'ingabo za Kenya ikabana icyo nakwita kubana amahoro n'ingabo za Uganda muri rucuro muri diplomasi militaire muri ya kure mu Ventura ntihabuze ikintu aho yazamukiye nibyo yarahazamukiye kuko ba Jeff Nyagahe nibwo batangiye kugenda bavuga bati izinyeshyamba ntago zajya kuba muri sabyinyo ntagara hana abantu baba batangiye kuyumva mu yandi magambo ingabo za Kenya zavuye muri Congo zisinyanya amasezerano n'inyeshyamba ariko nta masezerano zavuye muri Congo zisinyanya n'ingabo za leta umba kanu ushyizemo muri tiruwari ingabo za Congo za Kenya KDF harimo muri faride zabo habitsemo ibintu ahantu handitsemo ngo M23 AS twumvikanye ibi kuko barabitahanye buryo ariko ibyo bumvikanye n'ingabo za leta nibikeya ni nduru bavugirijwe yo niki niki ibintu nk'ibyo ngibyo so bivuze ngo rero imyitwarire ya M23 muri iriya challenge yahuye nayo ifite ukuntu yigaruriye imitima ya East Africa urumva kandi M23 yongera gusa niyigobotoye kakasa mutwe bari bayishyizeho kuko ari byihebe kuko ntabwo burya amasezerano ya Rwanda yasukumaga M23 gukora withdraw aricyo ashaka ari amasezerano ya Rwanda yashyiragaho pressure M23 ngo isubire inyuma kugira ngo ibyange noneho ifatwe n'izina ry'ubwihebe nyine bayirasa ariko nibyo mugani ntabwo iyo M23 isubiye inyuma amasezerano ya Rwanda ari ya mbere ntago ibikoze icyo abantu bamwe bayasinyeho bashaka b'indyarya ahubwo mu gusubira inyuma kwayo kuko batabitekereza ko inyeshyamba zati ibintu bingana kuriya baravuze bati zirasinyeshyamba ubona bariya oya uretse bariya abantu bameze nk'utamenya imitwe yabo ukuntu imeze twari tuzi ko babyanga ngo tubahururize none baragiye kandi warabaza ngo tise ko mwaragiye ngo tugenda kabuki ni ibintu nabyo utamenya biro shareka kugwiza ukuri M23 icyo gembo nako no mutego yari itezwe kugira ngo ibyange
ba Museveni avuga ati mwanze kumva urwanda ruvuga ati mwanze kumva ndetse mwabona Kenya iti mwanze kumva buri mwese banze kumva none baremeye barumva ariko babyangira midi ariko bafite reserve yuko kamwe ari mundes kamisha bazongera bakisubiza ahantu ha urundi barahisubije baranaharenga mu byukuri iba challenge iremereye mu Ventura hoye nayo no gushyira mu kora amasezerano itasinye yendaga kuyishyira mu bwihebe yiza kubyanga ariko naho ibyemereye ikongera arafe ikigarura aho yari ifite urabona byari kuba bimeze gute nk'ubu ngubu iyo aircraft bikiri hari iyo Kongo itaza kuyirukana nubwo yarayirukanye deja ariko reka tuvuge ko Kongo iza kuvuga iti iyo mission ni ikomeze amahoro yari kuba yaragarutse byari kuba bigicicetse ubutwari kwa tuvuga iki kuri ino ntambara bijyanye nuko aircraft igiye hongiye kwaduka intambara y'u Rwanda turishaka kwigarura bya bice yari yarahaye aircraft iyo aircraft ibigihari wende bikirimo kaba biri static ko nkuko byari bimeze ntabwo leta ari guhomba birindiro nk'ibyimaze guhomba ariko na M23 so niba hari ingabo yapfushije urumva urabona buze nkuri ya Colonel Castro nyuma yuko imirwano ngiye gutangira ushobora kuvuga uti haraba bakiriho kandi bafite bari bafite umusanzu ukomeye mu ngabo urumva so nkeka ko rero ntabwo wavuga ngo iyo aircraft bihari ni ibintu byayimeze nabi kurushwa imeze uyu munsi ariko nibyo rakubiye ngo nta gihombo kitagira inyungu ubwo nyine aircraft yaragiye M23 urana ahantu hayo ifata nahandi uburyo simbonwa wahombeye muri byo kugera kwa aircraft ni leta ndaza kugira kamwe mu Ventura sare mu byabina kugira garuguru sha aircraft yaraje basurinywa batubito kandi basurinywa bizerana bituma batwitwa ibyihebe babikuye iyo jambo terrorisme mu yandi magambo ya leta yaguye mu kimwaro kuba abantu barasubinywa ntitera imbere mu byo yasabwaga ariko na M23 izo iryo bako yagarukanye ryatumye kubita itababariye urumva kandi kuko itivanye muri yasabasezerano ya Rwanda ikaba atari ibishinjwa nibyo bitukomeza kuyiha ikintu gisa n'agahenge ku muryango mpuzamahanga avuga batari ko bari abantu babasabye barabikora ariko se leta yakoze iki kandi bareba bagasanga mu isheni n'ubundi n'uwo mujyi wa leta ihora idashaka kujya mu byo umurongo wo gukemura ikibazo diplomatically M23 yarahatsindiye ihakura n'umutwe wa FC bafatanye kuko Kenya ntabwo ntekereza ko ari guha iriya hoteli bari abantu yitaza gushingira ku makuru yakuye muri Kongo naho narindi gusa M23 yahabyariye umuhungu cyangwa yahabyariye umukobwa yahabyariye umuhungu cyangwa umukobwa ya hanyuma uwo mujugujugu naho ndawusoza gutyo ndashaka kugira ngo tubyihutishe naho ndawusoza gutyo ibyari byo byose kuri aircraft Kongo niyo yikozeho ibyari kurutika yihorera ikayerekera hariya ikakomeza kabungamunga amahoro kuko ibice byose byari bifitwe na aircraft byafatwaga nk'ari bya leta ariko tuvugana ni ibya M23 kandi ntabwo ifite ubushobozi bwo kubiyambura dukurikije ibyo tubona ntabwo yagira nta n'ibyo nta kuzabambura rwose hanyuma reka nkujyane ku wundi mujugujugu aircraft mu gihe yari iri aho ngaho ubona umujugujugu wa gatatu tugezeho mu gihe yari iri aho ngaho twamenye ko habaga robbings zakorwaga kuri buri ruhande bari gukora training cyangwa bitoza uziko bakanyuka bajyaga bavuga bati bari mu myitozo ariko natwe ntidutuje nuko mu kwaduka kw'imirwano tubona haje ikitwa wazarendo n'undi mujugujugu urabona gute M23 igiye kumva itangiye kurwara none n'abasivile urubyiruko ruba ntago bambaye teni ntago ari FARDC n'ubu ngo ubyona ko ari amatangazo yo kurandwa leta bavuga ngo ni gene resista ngo babashe kurekipera gaca kanaka bakoze ibinibi urabona gute M23 noneho ihuye na challenge yo kumva iri guhangana n'abantu b'abasivile ntago ari igisirikare cya leta muhanganye nacyo icyambere nshaka kujya umbwire ese yayumvishe nk'akazi koroshye cyangwa karari gahise kayikomerana kuko abizica muri bo bizavuga ko yisha abasivili oya urya uko uguhima tirese abangu no turwane ubwo niba abazarendo bamaze kuyigwamo bo noneho bazamera mu muceri urumva nibwo leta Kongo yabarungutse urumva umusirikare ntago mukanyisha ngo uje kumurwane uzi kuko ntago ubukira umusivili iyo wafashe imbunda mu ntoki uwahinduye state nta musivili ufata imbunda mu ntoki wabo munyerondo wabandi yandi baguhaye imbunda ubwo kwisasa ubugomba kurisogongeraho byanze bikunze yego ntabwo mbona rero ntabwo ibintu byinshi tuzabyita challenge kuri M23 ngo twibagirwe na leta nubwo atari yo turi uyu munsi na challenge za leta tuzazivugaho ariko so far navuga ko leta ubwayo kuri icyo mbajije niyo yishyizeho umuzigo yo gufata abasivili baha imbunda abo bishe n'abaturage bayo niyo barasana babicoza nk'abaturage ba Kongo Kongo nikomeza guhimba muri ibi ngibi guhomberamo kandi nifite inshingano zo kurwanisha ingabo kwirwanisha abaturage
So ari umuturage wabyitabiriye yishyize mu menyo ya rubamba araraswa ari leta yamushyizemo yahombye umuturage kuko yamuteye ubuhararumbo kuzabumukura mu bizagora twabivuze muri iki kiganiro kure mu 23 rero ntacyo bibwiye ntabwo ari ibazwa uburere mboneragihugu bw'abaturage ba Kongo banze kumva cyangwa no kumva iby'irwanira n'iki byose uzazizamukocora hanyuma bizasigara ari urubanza rwa leta igintambara izarangira ubumwe n'ubwiyunge no guha abaturage intwaro zizaba kimwe mu birego bizabibareba bose resansiye nuko mu 23 muri menace ifite itavugamo ko hari abazarendo bari ku butaka ikontorora ya bose iraboherika bohereza muri leta ibyo ngibyo se umuzigo kuri leta ariko ni umuzigo uko wa kongomani kugira ngo bazagira umwe n'ubwiyunge bizabagora gusa wenda navuga ko mu 23 mu buryo itashatse cyangwa bwayigoye ni ukurokita mu wazarendo ariko bamwe bakubwira ko bakuri tere hariya bakubwira ko ushatse no kuvuga ko wazarendo bose batavuga batavuga rube mu 23 ntabwo wabubeshye ntabuze amakipe y'abazarendo atari jandika mu myumvire ya leta buriya muri leta muri Kongo ibyo bintu biba bihari ntibazakubeshye hari abazarendo batarayoboka umwe muri bose kuko hari nk'umuntu ukubwira wa muri Amerika atari ko inga zacu zirinzwe n'abantu bitwa abazarendo ba Shadarak ba Kamari ba Petero niko bigenda hariya hari ababa bataragiye bose bavuga bati turabona inyizinyesha umuvuduko wazo nitwishyira muri Tshisekedi ziratumara reka twigumire turi netire si benshi yego ariko barahari so ukabona se ute aba bazarendo bobo ubwabo ku byo bijanditsemo urumva bagiye nabo bamva yuko niba bitsinda wenda baritwe intwari abandi baraza guhabwa akazi wenda muri FARDC ndetse ko ngo ari n'abari bemerewe ko ngo bazasahura ngo nicyo cyari igihembo icyo navuga amahirwe ari hariya nubwo tubyita challenge kuri mu 23 uriya findi rutwarasoraruka urumva niba hari intambara iri kuzaba mu myaka 5 iri inyuma cyangwa itandatu wenda yari kuzaba yiziganya ubwayo itarashozwa yari kuzaba yawaza ndo bazavuga atiretirana ni reka twigeragereza none bagerageje icyarimwe na leta uwo mutego nawe mu 23 birawusimbutse iravuga uti icyari kuzitwa guerre civile guerre militaire wenda ndaniranye abantu bakaza baje nk'abarambo bushinje batuze kwirwanira leta za byaraniwe barindi mu kiyi cyarimwe emu 23 birayitungura koko ariko imenye ikintu barwana nabo bose so guwe janditse ari janditse utari janditse nti janditse igiye emu 23 izatsinda urugamba no rugero izabize iki tsinze bose cyarimwe bagendeye cyarimwe ku murongo nta uruzaza kwihangayikishanya umuti narabamenye mwese sorry urumva ariko mu yandi magambo binavuze yuko nibyo nakubwiraga mu kanya binavuze yuko hazazamo Brésil kuko hari umwana w'umuzarendo uzavuga ati dadi yarashwe na M23 ubwo bumwe n'ubwiyunge buzagorana ariko nanone mu yandi magambo ntihabuze n'umuzarendo uzavuga uti ariko kandi njya mbyumva kutumesaje bihererezanya kuri za WhatsApp avuga ati reka mbabwize ukuri ntimubona ko twatsindiwe ntabwo twakubitiwe hamwe hariho umuntu ugiye telefone kumva ati nizigera Nyanzare mwebwe ntimuzamanika amaboko ntimuzagire gute kwega abakiwanda twarabimenyereye mu by'ukuri engagement y'abazarendo ishobora no gutuma nabo bavuga ati nk'ibyo nabivugaga dore dutsindanwe na guverinoma turemere tuve muri ibi bikagendera rimwe na rimwe twanasoraraga umugani iyo uwo mujugujugu nawo ndawusimbuka gutyo ibyo aribyo byose umugani uri wazarendo nabo babonye yuko leta yabashoye mu bintu badashobora gutsinda ari bo ntibashobora gutsinda ari na leta ubwayo kubatwara yari mbuze uko ngira ntabwo ndabona rero bakubitiwe hamwe ndabona urubaraga leta itarakoresha ubusigaye kugira ngo ihenyanyeze kuri mu 23 yayitiriye abanyamahanga twabivuze irahuruza igira gute hari umuntu tujya tuganira akavuga ati cyo kore abantu basigaye ni wotani na ECOWAS babandi bahe hose na IGAD nabo bakaza bakagerageza kuko n'ubundi uwo niwo mujugujugu wa kane nshaka kujyaho hari ihuruzwa ryabayeho noneho rya internationals haje Sadeke bivugwa ko hari n'ababanyarumaniya uretse ko bo bari banahari na kuva mbere yuko nayo yakurafiza burya ngo bari barimo Black Utah nayo iri kuvugwa hariya hakurya abo bose baje n'ubundi kurwanya ubwo abari civile abari lokosori ndabihoreye imitwe iri lokale niyo yari wazarendo ariko noneho hajemo nabo ngabo bari international harimo n'ibihugu noneho ubwo nayo nibagiwe n'ubuhugu n'igihugu cy'u Burundi nacyo ubwacyo kiba kiraje bije byose guteranira kuri M23 kimwe mu byo ntekereza ko cyatumye bibaza baravuze bati ubwo tugiye kwipima ku Rwanda kuko ariko Tshisekedi yari yababwiye
bamwe bagombe kuba baraje bavuga nkuko nawe wazubimbwira utubwo tuje kurwana n'u Rwanda bavuga bati ubwo tuje kurwana n'u Rwanda nkuko no gutsindwa kwabo bizitwa ko batsinzwe n'u Rwanda ndagira ngo undebere ntungire itoroshi mu mitwe y'aba M23 ikintu batekereje bamaje kumva habanje kuza abanyarumaniya tuzi ibyo bari gukora muri za bawagina kuko baje mu mutaka wa wagina tuzi ibyo wagina iri gukora mu Burusiya nako muri Ukraine yifashishijwe n'u Burusiya abo bantu baje aha na ma operation yandi wagina yagiye gukora birakazi babasha kuba kubigizayo bumva baje haje ho Sadeke burya ngo niyo yanabirukanya muri 2013 niko bivugwa niyo makuru aho ku Rwanda rwa Kongo bavugaga mu rwego rwo gutera M23 ubwoba Sadeke irashima biranga yewe ubwo n'abarundi bari bahamaze iminsi baje muri ya kurafu nyuma bakora za robbing bisanga badatangiye no kwirwanya muri Tafoke nabo birangira babatsinze ntungira itoroshi mu mitwe y'abantu ba M23 biyumvishemo ko bakomeye biyumvishemo ko bari kurwana n'inyanya ugani wa Vietnam n'uje uvuga ngo ni imboga ngo ni ibisirikare ngo ni nk'imboga ngo zihuye n'inyanya ngo bigakora isosi iraho mu mitwe y'abantu ba M23 buri abatekereje iki kubona bari gutsinda ibyo bigo byose cyangwa izo nzego zose navuga ko zikomeye ikintu navuga hari igihe uhura n'ibyago noneho ya mbuto y'umuruho ugasoroma imbuto y'umugisha bo ntabwo biri mu bya M23 yisabiye ariko yagonganya nabyo bibyarira iki kurwana nayo matsinda y'abazungu abirabura ameze bate bose ntekereza ko nubwo atari kose M23 yasabye ariko muri Palmares yayo yongiyemo no kurwana nabo bantu basanzwe batinywa n'ahandi yikabatsinda byonyine kuba Diriffaso Morale kubasha kumvisha abasirikare bayo abato n'abakuru ko bagiye kurwana nabo bantu bagisha ku rwego rw'isi ndumva bisa nk'ibyabagoye ariko bakimara kubyumva barabarashe birakunda urumva hari umukomando wabo twigeze kuganira wajya kuvuga ngo babyita ngo no gufungura amaradiyo ibaze nawe kureba ukuntu basinayipinga imitwe ngo yabari abantu so abasirikare babo bageze ku rwego rwo kumva ko ubwo babashe guhangana bukwezi kumwe biratatu ko nabandi ko bishoboka kandi koko biya birashobotse ndetse kugeza ku rwego iyo waganiraga n'abakomanda M23 bakubwiraga ko abasirikare bigeze kugera ku rwego rwo kumva ko utagiye kurwana mu itsinda ririmo abazungu yahombye icyo gihe urugamba naho bageze umujinya baba barabagaritse rero abo barundi abo bandi yandi bose n'ibyo ngibyo nibyo navuze ngo ni ikosi utakwisabira umusirikare ariko n'igikoresho cyari cyazanwe ariko kuri iyo ngingo igikoresho cyo n'ugikoresha ni ibindi nta gikoresho kikoresha bose ibyo bafite biba ari imbunda zitandukanye amazina ariko umenye yuko M23 yagiye imenya amabuye yari kwicira isuka none amabuye akagaragara mbere amasuka yataragira so icyo ni kimwe navuga kuri M23 ishobora kuba yarakwarinze experience mu kurwana n'imitwe mpuzamahanga itarisanganywe bikayizamura ku rwego rwa gisirikare urumva ariko mu yandi magambo bikanasebya isaidi yabahamagaye kuko buriya mujya isaidi yaje na Saidi yaje ba mujya mugira ngo nta ntonganya ziba hagati ya leta nabo yagiye ihamagara buriya barashwara n'abarundi amafaranga tubaha mwabohoje aba marisendari mwaje gukanika indege ko zitakiguruka ese umuga drone twaguze zageze kuki disputes birazi barazifite nabo hagati yabo Tanzania sabasaba zanyu zikora iki kuko urumva ari wagina no nubwo bavuga ko atari wagina official yaje ari amatsinda y'abatandukanye ariko nubwo bavuga Blackwater cyangwa ukavuga n'izo ngabo z'ibihugu zifite amazina azwi trust me kugeza uyu munsi tuvugana muri iki kiganiro nta musozi numwe nta defense n'umwe M23 bari bakuramo mu yandi magambo their mission has been a complete fiasco urumva irarambitse hasi na kintu bagezeho reka twe gutera metero nyinshi gwe kwigora kuba dukurikiye icyo ni igihe urugutsindwa ni gihombo kuba bahamagaye kuba batakaje amafaranga abashyiraho icyizere badafite ndetse mu yandi magambo M23 bisoje gutya hari ingabo za Afurika zimwe zitwaga ko zikomeye zatingwaga izasiga yambitse ubusa ku gasozi zisebye zirimo z'ibyo bihugu byiyemeraga urumva kandi n'abaperezida ndayishimiye Burundi bigira kuriya ntabwo baba basetse umuntu agufitiye imbohe none M23 yageze kuziririmbisha indirimbo ya Burundi bwacu urumva abantu baravuga amatirikire yabo mu gisirikare nawe urabizi urabafite none ukagira ngo se M23 iyo challenge mvuga ngo yungukiyemo ubwo bushobozi abandi bo ntibayihombeyemo
barahobye ntabwo tuzi uko bizarangira ibirugamba ariko ko aho bigeze uyu munsi M23 yahuye na challenge ibasha gusa nange ko nabitekerezaga ubimbaza ntabwo zimu mitwa y'icyo cyo gitekereza bakiza iyi ngabo zirimo kubanuka ibitekereza ngo iki koko bivuga ati turahangana se turasubira inyuma kuko no gusubira inyuma biremeye mu gisirikare eh ariko icyo nzi cyo nuko binashoboka yuko M23 yigitekereza gukora iki cyangwa kiriya ikongera ikabona imbaraga nayo igaterana imbaraga ngirango nubwo bitatangaje wenda challenge nkizo ngizo wanakeka kandi nazo zana muri hayi command ya M23 mu message ikavira ucuro ikagema sisi kureba ikibazo gihari uko kimeze kuko byanze ukoze kuko hari hari ntambara niba intambara M23 yarwanya bakuri kibumba masisi mu kubera intambara ikomeye so nkeka kubwo eta major M23 yamanukaga igiye kureba yari giye kureba ko yakwajya stinga urugambi karuvana karuvana ku intari karushyira ku rundi bitewe na challenge babonaga imbere yabo bora mujye abasirikare baganira ashobora kugaya bakavuga ati ariko aho urugamba rugeze ibi biracyashoboka dushobora gutwara ingabo zacu inyuma cyangwa dushobora gukomeza kwigira imbere ariko ubona ko nkariza leta ishobora kuba yaravuyemo bibaye amakuru umuntu abagenda ataratara ariyo ubona ko bahisemo gukomeza no gusatira ingabo za leta kandi mu byukuri ingabo za leta bigaragara yuko muri masisi ziberewe nabi ibirindiro bya mubambiro babikuyemo ubwabyo bikuramo barimo kubirasa bikiruka urabona ko leta yagambiriye gufungura muhanda wa Minova ishasha sati byari yabananiye ariko abantu bajye bazirikana ko nibabone M23 ikomeza kurwana suko itari ifite n'indi ubushoni yuko yanabireka ikarekura umuhanda wenda ariko ibyo abasirikare babiganiraho uyu muhanda turekuye nibwo wenda twa challenge z'abankeya ariko bagateranya bagakuramo nk'abasirikare nk'abajenerali bakavuga bati uyu muhanda tugomba kuwukomeza bitwarirane n'ubundi turahita tujya kuri challenge ya nyuma ariko ibyo bitwarirane n'ibyagiye bivugwa nyuma yaho ngo bavuga ngo yananiwe gufata sake umwanya umwe nayo ikatubwira ngo yayifashe muri mwanya tugasanga ntago yari ifite cyangwa ngo yayivuyemo ijya mu misozi yayo cyo kimwe na goma naho ntitsimbura mu kibaya cya kibumbuza bizi hahora sharing ariko ntago tujya twumva ba divensinga uriya mushugujugu wo uvugaho iki wo kuba utwo duce itagi dufata cyangwa ngo ivuge iti turaturetse ntituri muri gahunda zacu bonagomirimo M23 yemera nk'ibishaka gushotorana no kunaniza abo barwana nkiri ya sacu ubundi ntiyari ngomba kuyifata gufata sacu utagiye gufata goma no gushotorana no kwendereza uwo mu Rwanda kuko ubugiye gufunga umujyi burundu kandi utazawufata ejo ariko nabyo mbibonamo nk'agasuzuguro ni nka ziriya namiba z'iminsi ikoresha nako nagasuzuguro hari n'igitare nabonye cy'abadivengo yakoresheje niba rejo amasengesho nyine shuse ntihari ku isabato niba ari ukuri niba ari ukuri simbizi ariko se bitabukuri ntiwazibonye indirimbo za uwo Claudine bahora mubika bari kumubika se nanu ngaho Claudine uyu majoro yaragoye rwose muri M23 urumva barangiye baramubitse bahora mubika urumva icyo nakubwira cyo rero icyo nakubwira nuko M23 hari ama defense ifata ubona adakenewe ariko ibishaka gushotora no gusuzugura ingabo za leta nare ama meeting ikoresha niko kuvuga ati zasuko izanyu zagiye ko mwaragize gute kuko ngira ngo naje tukaganira ibyo bintu murimo ni ibiki ngira ngo no kurasaba ari aba office ba M23 leta yagiraga se nk'icecekesha ziri ama mass mobilization bavuga ati nta mu command wa M23 uzasubira muri meeting kuva tuharasiye kana none barashe barasamo na kamarade bahati ejo ubundi aravuga ati kugira ngo mbereke rero uko bishoboka reka ngaruke no mu yindi bitigiye uze yakiwanje so zino nyeshyamba nazo zisa nk'izifite icyo ziringiye mu mbaraga zifite ariko biriya byose kuba leta yakorera ibintu i Bukavu nabo bagakorera ibindi hakurya ya Bukavu birimo gukeneka leta ubona ko rero icyavuyemo muri ibi ngibi nayo M23 ni ukurya umutima amenyo urumva ikerekana uwo bahanganye yuko yamusatira iyo sake muvuga nayo twayifata kuyifata tukisubira mu misozi yayo hejuru biri mu burenganzira bwabo ariko ntiwambwira ngo ntabwo aho ngaho bavuga ko bafashe batabahafashe kandi nawe uri guverinoma utade kwakoresha inama nk'iriya ya M23 ngaho kiri mwami nagera isake ntakoresha inama nk'iriya ndahita nyamanika ntabwo yajyayo na Minova ntiyajyayo ntabwo yajyayo urumva nujya guhakana ko M23 itafashe ahantu ujye ubanza ugende uhakoresha inama hanyuma ndasoza n'izi challenge uko za eshanu nsoreje kuri ino challenge y'ibijyanye ndabyita diplomasi ubwo ngubwo hari ikindi cyadutse kuri koze ya M23
ariko kirasa nk'ikimaze guceceka cya stop killing urayibuka bamuyaya bari kuri cya kimenyetso birasakuza cyane nkaho bari kugaragaza yuko urwanda ari rwo ruri mu ntambara muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ndashaka nabwo kugira ngo uriya mujugujugu nawo warutewe buriya nawo ni M23 warutewe kuko already byari bivuze yuko nta M23 iri hano ahubwo hano hari urwanda ruri kwica abantu bacu abakongomani bagenzi bacu abasirikare bacu tusa byo buriya iyo urebye kuko ntago nakunze kubona na M23 ugira ikindi nabivugaho biriya bya stop killing kandi byari ibintu nabyo bisa nk'ibyashyushye bijya ku rwego rundi bizuko byanajyaniranye na ya myigaragambyo ugiye muri conflict za communication iriya geste yabamuyaya uravuga iki ku buryo ishobora kuba yarashotse cyangwa se nayo ifite ahantu yaba yarahungabanyije M23 ese harahari cyangwa nta kintu byari bivuze biriya uko byagenda kose ntabwo timu ya communication ya muyaya yoroheye bano bantu bo mu M23 urumva ariko nanone ni timu ya Wiringoma cyane ko waje kubona ko banabazamuriye amagrade kugira ngo banareshye na Colonel Njike Kayiko buriya nabyo biba birimo na Antoni Mwarushayi barebo muri Granoro urumva turi twose baratureba akavuga atari ku bundi wa mugani yego hari umuvugizi wabo bavuga ibiki ko nduzi n'uwacu nawe kuko Colonel Ngoma buriya namara duyigoma ajya gamuvugisha yageze aho uwa kizina riruta iryaba Njike Kayiko noneho ba uransikanye uko nabo ntibigeze borohera Patrick Muyaya nabano bakobwa basugira mireye bande yandi bose ubyibona baba muri propaganda za M23 so ntekereza ko rero kuvuga ngo stop killing ukaba rwo byukujya kurya abantu no kubotsa nabwo bongiye kwirasa mu kirenge kuko niba hari challenge leta ashobora gushyira kuri M23 zigakunda ariko bikanga uzi nka cyagiye umuriro wabaga waburaga ariko abantu bakajya muri side ya M23 kuhusana kugira ngo ibintu nk'ibyo ngibyo ikibazo M23 yagize ni nk'icyo guhagarika ibyo kurya umujyi wa Goma ifunga iriya mihanda ni naho hantu buriya hari ikibazo gikomeye cyane zanahura nacyo mu rwego mpuzamahanga ariko ibyo se buriya kizakara kiriya ntabwo ari ikintu cyoroshye gufungira amazi n'umuriro umujyi amazi n'umuriro birahari gufungira imihanda igaburira ni ibyo ushaka kuvuga n'uburyo ariko icyo navuga ahandi ho leta yashinje abantu kwica iba ariyo yica kubarusha urebye inzandiko zasohowe na madamu uyu nguyu wo muri Roni ushinzwe Keita uriya mudamu ufite izina rigenda kugira inyakenya izina rye yasize uyu ni umudamu ushinzwe kurwanya genocide n'ibijyanye nayo muri Roni urumva ni yitwa gute baramutwibutse kwanze umunsi ko bamwibutse na niba yigeze gusohora inzandiko agaragaza ko niba ari madamu wanje kuri bari resimbizi izina ryo ridakunda kuza neza twanamushaka tukamubona ushinzwe prevention ya genocide muri Roni urabona yuko inzandiko umuryango mpuzamahanga wagiye usohora inzandiko abitwa ba Rudovic Karenga bagiye bandikira inteko y'umuryango w'Uburayi zihururiza genocide yendaga kubera muri Congo ugiye kureba ubona yuko izanditse zitunga agatoki leta almost hafi ya zose zitunga agatoki leta urumva kurusha ko ni nderitu madamu nderitu yeah urakoze cyane biragoye cyane kubona yuko abo batweraga stop killing ari we M23 ikibuga cyari curitse ahubwo izora wama zijya kuri guverinoma nayo wavuga communication ya leta rero ni naho yahisizanira nayo byahise birushaho kugaragazwa babandi baribwaga bamwe batwikwaga nabyo byongera kugaragaza ko leta yatwitse umudugudu wa Kirorerwe leta yagize gute yisha abantu hari n'aba bantu bo muri za n'imiryango y'abanyamurenge za Mahoro Peace Association zitoroshye baba muri Amerika ubona baba batabaza bagira bate fagite zagiye ziba nyinshi kuri side ya leta kuko icyo nakubwiraga mu kanya nuko leta rwo ntamiye agashyiremo M23 ariko yananiwe kugaragaza amabi ya M23 mu gaci control uretse kuvuga ngo bahinga imyaka ngireze ngo babujije abantu ngo gusaba ibigori ngo bazamuye imisoro ngo bagize gute ariko M23 yaritwararitse ku buryo ikintu cyo koko cyo gukiringa abaturage
Uretse akabazo kakishije kashatse kuza bona bako kakaburana. No mu bwiza. No mu bwiza. Nayo hose. Ubona yuko leta iri ya stop killing yayihindukiriye. Yayihindukiranye ubwo bituma bagaragaza killing ni iyihe hagati y'aba bantu bari gutwikwa baba bahagarikiye barimo n'abapolisi barimo n'abafardes barabasirikare ba leta. Na bari abaturage leta yishe babaza rendo muri goma. Sure. Babandi bamuje pichaga bakaje kumufunga. Ubona ko leta yaguye muri ako kamashu. Yese sanga ari agatego yiteze. Erabyo yirashe sasa mu kirenge. Sure. Ngibyo nguko rero uyu mudamu yitwa ngo ni wayirimo nderito. No. Cyangwa werimo sinzi uko babisoma nawe ntiyabasha gusoma niyo nsenga dusoze ikiganiro ibyo aribyo byose cyo twavugagaho imitego tuvuze cyangwa si imijugujugu igera kuri itanu tuvuze suko ariyo yonyine ari myinshi cyane Mventura yatewe cyangwa hari n'indi zanaduka kuko intambara irakomeje oya hari indi myinshi ariyo twakubiye hamwe kuko icyo twashaka kuvuga muri ikiganiro na kantu kabaga kabaye ku rwego mpuzamahanga hari umujugujugu tutavuze ho tuzarambura mu misiri imbere konkarave zageze zitana kubera mu Ventura uyu munsi wa perezida bahuriye ahangaha abashefu d'etat major bahuriye ahangaha gutya na gutya na gutya na gutya na gutya na gutya babateranye babateranye kandi bari ibintu bikomeye kimwe nuko tutasoza tutavuze ko hari umujugujugu twahereyeho itarabasha kwikuraho nanone mu Ventura ntagira hatana urumva ngo yicare kuri fauteuil yo kuganira na guverinoma uracyabona ibyisabwa nibyo yubahiriza amahanga ashaka kubivuga mu Rwanda kandi kiriya kizamini Ventura igomba kugitsinda kuko ntago iragitsinda neza igomba kwitwa interlocuteur wa leta byanze bikunze niba hari biharanire n'ibindi bihugu byiruhukire bijye muri pause bihora bishinjwe ntuzi bishinjwa support kuri yo ni sinzi kizakora ariko hari ikintu igomba gukora urumva hari ikintu igomba gukora nyine kugira ngo yicarane na leta Rwanda ijye yicarana na bene wabo aho bahurira cyangwa bishwanire ibindi bihugu bigenda bisohokamo byanze bikunze cyo n'ikizamini Ventura itaratsinda nibyo ngibyo rero kandi ni nuko tugiye gusoza uretse ko kuko ari uruvugiro special tusiye no gusoma kuri comments z'abakunzi ngo tuzisoma ngo tubasuhuza gusa narengize ngo wazanye ntuze igihe cyabaye kirekire narengize ngo wazanye pasika muri studio shaka pasika naho no gusoma message uzo kubwira boss aha ukiva hano ubwire boss boss ni wowe boss ni wowe unyoboye banyumvira ukuntu abantu bagera bahunga inshingano boss ni njye uyoboye ikiganiro ariko nanjye mfite boss rero se sibyo bikomeza bizamuka bikagira kwa nyina kumvise ko utayemera ushaka kukwima ntacyo atagira reka twisubize Ndikumana Eric camarade Feri nanjye nkiriho Ingabire Charlotte na babizazi bose na Kabera Joseph Jean-Pierre Ndayiragije Suzanne Generation ndiho kubwayo witwa Agahondesho ngopo Angere nawe na Habyarimana François y'urubavu turamusuhuje uyu yitwa Nyiramucyo Jeanne undi yitwa Sobanukirwa TV na Sengreto Joseph Harerimana Alexander Ganza Ryan na Ismail Kayitare turamusuhuje Tagengwa Alexi Mbonigaba Jean Bosco kwitonda buntu Jason ndabona witwa Kaka Wilson François Xavier ndetse na Ndera Mutijima aho mpagaze uyu nawe wa kera giye kuri platform ufite niwo nduzi ko ndimo kurebaho ubwo ndangira ashyiraho intwari bangaryubukire kiriho uyu bamwita ariko abandi bantu nka w'amahoro nk'ubu buri hehe kwere supriye w'amahoro abandi bantu bamukesha imana Clementine ntaho magaze bigira imana Jacques ndi kubona amazina mashya kabisa thanks kuri mwebwe ndayamaje Samuel François Xavier ndetse mfite Habyarimana François hari Harerimana Alexi abantu ni benshi cyane kandi ni bashya bose Kaka Wilson bamuzuje ndiho kubwa Rashidi Yuzazi ndetse na Ismail Kayitare mbasomye gutya ntago nabasoza kubera yuko bose buca mbafite ngiye gusoreza kuri bita Jambier Ndayiragije tubabwira tuti mugire Pasika nziza niba muyizera n'uyu witwa God's Good ntakuntu waba uvuga ngo God's Good utemera Pasika nawe ugire Pasika nziza mwese mugire icyumweru cyiza hanyuma ubwo batangiye mande mugire akazi keza warubizi ko bahari se Marisha barahari nyine barimo na bamwe nashaka kwiteranya nabo ubu bazi ko ari ku wa mbere kandi turi ku cyumweru nange mukomeze kugira mande nziza
ngarigo ko rero so turabashimiye cyane mwibuke gukora subscribe mwibuke gukora like shares comments nazo muzitange n'inkunga ya Bwiza TV muyitange tubabwira tuti hasta la vista. Asante sana.